Huye ntabwo ari ibikabyo, abonye neza. Njye nkunda kuvugira ibintu muri rusange. Abaturage b'i Huye uyu munsi bafanye neza, navuga ko ari abakabiri ukwiye kuri Gicumbi. Si uko ndavuga muri rusange ku bahanzi bose n'abambanjirije abari kujya. So noneho kuri jyewe nitwaye neza. Ikintu cya mbere cyanshimishije cyane hano morale ibyo nakoze, ni igihe numvaga ijwi ryanjye riri gusohokera neza mu matwi yanjye n'abanyumva. Icyo gihe rero byanteye morale, byanatumye wabonaga ko ikintu ndi gukomandinga abafana cyose bagikoraga. Ninjiye barasakuza, n'abakomandinga bagaza, twaririmbanye, mvuye kuri stage induru ziravuze. Ntekereza ko kuri jyewe ndashima Imana. Mico The Best, bwa mbere muri Primus Guma Guma Superstar urarapye. Ibi birasobanura ko babona ko abaraperi bo bagira abafana kugira ngo bakoreshe rap? Oya, ahubwo njyewe ufite n'ubundi iyi ni indirimbo izasohoka, ni indirimbo yanjye n'isaba igendera. Izasohoka nyuma, abantu benshi baje muri studio yanjye barayumva, ariko navuze ni kuri uyu munota kuri stage ugomba kugira agashya. Ndavuga reka nshaka akantu mwumvisha abantu ko ibintu bimwe abantu bakeka ko tutazi natwe tubizi. Mwumvise ko nabivuze imbere y'abantu kandi nabikoze. Nibwo bwa mbere nari ndabye, ni nabwo bwa mbere narabye nkajyana n'abantu. Urasa nk'ubwira abantu uti mwite ku indirimbo yanjye ya hip hop. Ya hip hop izasohoka. Urakoze cyane. Hanyuma Mico, uti hano ni mu rugo. Nibyo koko cyangwa hari ubundi butumwa washaka gutanga? Of course, hano ni mu rugo, ntabwo ari ibintu mvuga ngura inzira. Hano ni mu rugo, ngiye mvuga mu majyepfo mu cyahoze ari Nyakisu. Noneho ubu ngubu kikaba cyaragiye muri Nyaruguru, ariko mbere cyahoze ari Butare, hano uciye ku Kanyaru. Abanyabutare, Abanyehuye barabizi, uduce twa hano twose ndatuzi. Ntekereza ko na hano hari abantu benshi banzi bavuye ku Kanyaru baza hano mu mujyi wa Butare gushaka akazi, gushaka imirimo. Ntekereza ko hano si ubwa mbere mbikoze, iyo mpari ndahisa. Hanyuma abakurikizaho Rubavu, ubutumwa ku bafana bawe bari i Rubavu? Ubutumwa ku bafana banjye bari i Rubavu, ndabutanga muri rusange mu bafana b'umuziki nyarwanda, baze bitabire, be kureba abantu gusa n'ibiryoha bafane. Ntabwo ari njye bafana gusa, twese turushanya capacité, nimbarusha ndabarusha, ariko baze bafane umuziki nyarwanda. Ikindi ndimo ndabategurira ibintu byiza, kuko ni roadshow nakwita ku isa nkaho ibanziriza iya nyuma kandi tugomba gushyiraho akadomo.